Ariko nawe nshuti yanjye wowe ndukurikiye iki kiganiro ushobora kuba warahuye n'ikigeragezo no guhangana nacyo bikakugora. Uyu munsi tujye kubiganiraho bigufashe kongera gusubiza amaso inyuma muri cya kindi waciyemo wisuzume kandi urebe aho waba warakoze ibidakwiriye kugira ngo ubutaha nibyongera kuba uzabikosore. Umuntu ashobora kwibaza ngo ikigeragezo ni iki? Mbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu reka nsabe Alina dusengere. Reka twubahe Imana dusenge. Twongeye kugushimana none Mana yacu tugushimiye ko waturinze ukabongeye kuduha uyu mwanya wo kugira ngo twige ijambo ryawe turaritse mwuka wera ngo aze abane natwe adusobanurire yumvishe imitima yacu ibikwiriye mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane. Ikigeragezo ni iki? Ikigeragezo ni uruganda tunyuramo kugira ngo dutunganywe imico yacu irusheho kubonera. Ubusobanuro bw'ikigeragezo twabukuye mu gitabo ubutumwa ku basore bwanditswe n'umuja w'Imana Ellen White. Ese Aline, ushobora kutuganiriza ukatubwira abantu waba uzi bagiye batandukanye bagiye bahura n'ibigeragezo? Yego, urakoze Sonia. Iyo turebye muri Bibiliya tubonamo ingero z'abantu benshi batandukanye bagiye bahura n'ibigeragezo, ari nabyo tugiye kurebera hamwe uyu munsi. Nk'iyo tugiye mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 39 guhera ku murongo wa mbere kugera kwa 15 tuhasanga iby'umusore Yosefu wari warajyanywe mu gihugu cya Egiputa bamugurishije agurishijwe na bene se. Agezeyo yaje guhurirayo n'ikigeragezo cy'umugore wari wa shebuja, kuko Bibiliya itubwira ko Yosefu yari umunyaburanga, yari umusore w'igikundiro kandi mwiza. Aza rero gutona kuri nyirabuja. Nyirabuja agera aho amwifuza ashaka kuryamana nawe. Igihe rero bari mu rugo shebuja adari yaragiye mu butumwa, nyirabuja ashaka kumufatirana. Ariko Yosefu nk'uko turi buze kubibona mu ngingo ziri imbere, kuko yari azi Imana ye nubwo yari yarajyanywe mu gihugu cy'abantu badasenga, ntabwo yigeze yemerera icyo gishuko ko aba aricyo kimutegeka akakigwamo. Kuko nk'iyo turebye ku murongo wa 11 baravuga ngo bukeye yinjira mu nzu gukora umurimo we ari nta bandi bagabo bo mu nzu barimo. Uwo mugore afata umwenda we aramubwira ati turyamane. Amusigira umwenda we arahunga arasohoka. Abonye yuko amusigiye umwenda we agahunga agasohoka, ahamagara abagabo bo mu nzu yarababwira ati dore yatuzaniye umuheburayo wo kudusekana agasuzuguro, yanyegereye ngo aryamane nanjye ntabarisha ijwi rirenga. Maze yumvise neye hejuru ntabaje, asiga umwenda w'iruhande rwanjye arahunga arasohoka. Kandi mu by'ukuri ibyo byose yaramubeshyeraga, ahubwo yari abonye ko icyo yari agamije atakigezeho. Yosefu rero ibi nta kindi cyabimushoboje ni uko yari azi indangagaciro zikwiriye umusore w'umukristo. Ntabwo akwiye kugengwa n'irari ry'umubiri, bone nubwo baratubwira ngo nta bandi bagabo bari bahari, ntabo kumushinja bari bahari, ariko aho yarahanyuze kubwo kubana n'Imana ye iramushoboza. Ntabwo ari we wenyine gusa. Niyo tugiye mu gitabo cya Danieli tubona abasore batatu b'abanyagano nabo bari barajyanywe mu bunyage mu kindi gihugu cy'amahanga i Babuloni, ariko nabo bahahuriye n'ibigeragezo bikomeye, bagaragaza ubutwari, bagaragaza ko mu by'ukuri nubwo waba uri ahandi hantu nk'uko twakomeje kubibona kenshi twinjira mu bigeragezo bidusaba guhagarara twenyine tudafite ibishinja n'ibindi dushobora kwishingikirizaho. Muri Danieli igice cya mbere rero tuhabona aba basore bageze mu bunyage babategeka ko bazajya barya ibyo kurya byo ku meza y'umwami, ariko ngo muri ibyo byo kurya babahaga byabaga byaterekerejwe ibigirwamana, kandi bari abasore bazi neza ko nta yindi mana ikwiye gusengwa uretse Imana yo mu ijuru gusa. Kubw'ibyo rero ku murongo waho wa 8 tuhabona ikintu gikomeye. Umwe muri abo basore witwaga Danieli, ngo maze Danieli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga,
ari cyo cyatumye yingingo umutware w'inkone kugira ngo atiyanduze agambirira mu mutima we. Amaze kubona ibyo byose byari bimugose ndetse byashakaga kumuteshura ku nzira ikwiriye yari yaratojwe, yaragiye yinginga wa mutware. Ibyo byo kurya twebureke kubiduha, ujye uduha ibishyimbo n'amazi biraduhagije gusa, kandi twizeye neza ko tuzaba dufite imbaraga n'ubundi nkiza barya bya biryo. Uyu nawe ni kitegererezo kiza tubona yitwaye neza muri iki kigeragezo yarahuye nacyo, ndetse na bagenzi be bari kumwe ntabwo yahanganye nacyo, ntagare wenyine wahuye n'icyo kigeragezo bari mu bunyage, ahubwo na bagenzi be igihe umwami w'i Babuloni yaremaga igishushanyo akagitereka mu kibaya cya Dure, nabo bahamagariwe muri abo bose bagombaga kuramya cya gishushanyo. Ariko kubwo kumenya Imana nkuko twakomeje kubibona, kubwo gusobanukirwa neza n'indangagaciro zagombaga kubagenga, igihe bari bahamagariwe kuramya cya gishushanyo baravuga ati ikonda nirivuga abantu bose barasabwa kuza kunama bakaramya igishushanyo. Ntabwo baje kubikora rero, hari ibihano byateganijwe ko abatari buramye bari buze kubishyirwa mu itanura ry'umuriro. Igihe rero abo basore bari babwiye ko bagiye guhanwa, basubije amagambo akomeye ku murongo wa 16 w'igice cya 3. Saduraka na Meshake na Bedenego basubiza umwami bati Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Niba ari ibyo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi zadukiza ukuboko kwawe nyagasani. Ariko nahita dukiza nyagasani, umenye ko tutari bukorera imana zawe habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Nabo bahuye n'ikigeragezo cyo kuramya ikigirwamana, ariko kuko bari bazi neza Imana bizeye, kuko bari bazi neza ko atari ibintu bikwiriye, babasha kugira uko bitwara ikigeragezo bakivamo neza. Hari ibyagiye bibashoboza rero, hari ibyagiye bibashoboza, ndetse nta nubwo ari abo basore gusa, ahubwo na Yesu dufata nk'ikitegererezo cyacu, umucunguzi wacu, ndetse ibyiringiro by'ubugingo bwacu, nawe yaragerageshwe igihe yari hano ku isi. Nk'iyo tugiye muri Luka igice cyaho cya 4 kuva ku murongo wa mbere gukomeza hasi, tubona Yesu ageragezwa na Satani mu butayu, avuye mu masengesho yaramazemo iminsi 40. Hanyuma Satani aramutega, abanza mutegera kuri ya nzara yaravanye mu masengesho, amubwira ati niba uri umwana w'Imana fata aya mabuye yahindura imitsima urye. Ariko Yesu akajya amusubiza ati handitswe ngo, atsinda icyo kigeragezo. Satani arongera amuhagarika hejuru ku gasongero k'umusozi, aramubwira ati niba uri umwana w'Imana manuka yikubita hasi abamarayika baragusama. Ariko Yesu amubwira ati haranditswe ngo nukagerageza Uwiteka Imana yawe. Nawe yarageragejwe mu buryo bukomeye, ariko hari icyigisho gikomeye dukwiye kwigiramo aha ngaha. Kuko iyo tugeze ku murongo waho wa 13 baravuga ngo umwanzi arangije ibyo mugerageresha byose aramureka, amutega ikindi gihe. Ntabwo yamuretse ngo noneho uratsinze ngaho igendere, ahubwo kuko yarabonye ko byanze kunda biranze ku butunzi bw'isara, arimo amwereka ati ibi nubitsinda ubutunzi bwose ndabukwegurira, abonye ko byanze amutega ikindi gihe. Ku murongo wa 14 ngo Yesu asubira i Galilaya afite imbaraga z'umwuka. Nyuma yo kuva mu bigeragezo tuhavana imbaraga z'umwuka. Urakoze cyane Aline. Aline amaze kutubwira ibigiye bitandukanye Yesu yagiye avuga bitandukanye muri Bibiliya, ushobora kubibona mu mavanjiri atandukanye, iya Mariko, iya Matayo, iya Luka n'iya Yohana. Ariko hari n'abandi bantu bagiye batandukanye twagiye tubona mu buzima bwacu, atari n'ubuzima bwacu no mu ijambo ry'Imana. Yobu yarageragejwe, Dawidi arageragezwa, hari abagiye bagwa mu bigeragezo bigiye bitandukanye, hari n'ababashije kubitsinda. None ndagira ngo mbanze mbaze ikibazo, ibigeragezo twebwe nk'urubyiruko rw'iki gihe dushobora kuba duhura nabyo ni nk'ibihe? Waduha nk'urugero nka rumwe. Duhura n'ibigeragezo byinshi, ntago ari no kuvuga ngo urubyiruko umuntu wese burya ku myaka ye ashobora kuba arimo ahura nabyo, ariko byagera ku bitwa urubyiruko n'abasore bikaba akarusho. Hari igihe duhura n'ibigeragezo by'inshuti zishaka kuduteshura inzira, hari igihe duhura n'ibigeragezo by'ubusambanyi nk'ibyo Yosefu nawe yahuye nabyo, hari igihe duhura n'ibigeragezo by'imico itandukanye, kunywa inzoga, ibyo byose twabonye bishobora kwangiza imico, kuko twabonye ko ibigeragezo mu gihe tubinyuramo imico yacu ishobora gukomera no gutunganwa. Ibyo byose rero bishobora kuza bishaka kwanduza imico yacu, ni ibigeragezo biba byitambika mu nzira. Urakoze cyane. Ibindi nk'ibiyobyabwenge muri Bibiliya ntabwo dukunda kubona abantu bagiye bahura n'ibigeragezo by'ibiyobyabwenge,
ariko nk'ubusambanyi Yosefu twagiye tubibona ko yahuye n'icyo kigeragezo nk'uko Aline yabivuze Samsoni nawe yahuye n'icyo kigeragezo ndetse na Dawidi nawe yahuye n'icyo kigeragezo tujya n'ibigeragezo by'inshuti inshuti zacu zikatubera ibigeragezo urugero nka Yobu inshuti ze zamubereye ikigeragezo bamusaba ko yava ku mana ye amashusho y'urukozasoni ubutinganyi n'ibindi bigiye bitandukanye ariko se nibihe bintu bitatu bishobora gutuma umuntu atsinda ibigeragezo Aline wadufasha nkuko twari tubimaze kubibona mu masomo twabonye haruguru twasomye haruguru hari ibintu bitatu yo witegereje neza usanga bariya bose bagiye babasha gutsinda ibigeragezo babaga bafite icya mbere babaga bafitanye umubano uhamye n'Imana basobanukiwe neza amahame Imana ibashakaho basobanukiwe neza umurongo w'iby'Imana ibashakaho ndetse ikindi cya kabiri kubana n'Imana ntabwo bihagije gusa ahubwo hari ukumenya ubushobozi no kuyizera Imana ifite ubushobozi bukomeye niba bari kukubwira bati mbere yuko tuguha akazi turagusaba tubanze turyamane ari nk'umboso wagiye kwaka akazi kubera kwiringira no kumenya ubushobozi Imana ifite ushobora gutekereza neza ka kazi uzakabona bitewe nuko Imana wayihamije nayo ko izagira ikigukorera ikindi kintu cya gatatu ni ukugambirira kwiza ko mu mutima kuko nkuko tubibona hari igihe rimwe na rimwe tugwa mu bigeragezo tugatekereza ko ariko byagakwiye kugenda ariko nyamara ntago ariko bimeze ahubwo igihe ufite kugambirira kwiza umunyamigani niwe wabyanditse neza aravuga ngo ukugambirira kwiza Imana iragusohoza nta kabuza igihe cyose ufite icyifuzo mu mutima wawe cyo guhamya Imana izagushoboza urakoze cyane Aline ku ngingo eshatu tubashije kutubwira nziza cyane tubashije kubona ubunyangamugayo buri ku rwego rwo hejuru watuganiriza kuri urwo bunyangamugayo ukuntu natwe dushobora kubugira n'icyabateye kugira urwo bunyangamugayo no kugira ngo natwe abakristo b'iki gihe tubigireho tunabishyire mu bikorwa urakoze Sonia mu gitabo ubutumwa ku basore kuri page yaho ya 21 banditse amagambo akomeye y'icyagiye gitera bari abasore gukunamba ku mana ndetse bagatsinda bira bigeragezo byose bahuraga nabyo baranditse ngo mu mateka ya Yosefu Danieli na bagenzi be dusangamo uburyo umurunga w'izahabu ukuru ushobora komataniriza abasore ku ntebe y'ubwami bw'Imana ntibaguye mu kigeragezo cyo gutandukira inzira yabo y'ubutungane bahaye agaciro kwemerwa n'Imana babirutisha kwemerwa no gushimwa n'ibikomangoma kandi Imana yarabakunze ndetse ibakingira ingabo yayo ngiyi impamvu ikomeye cyane ngo ntabwo bakunze gushimwa no gushimagizwa n'ibikomangoma ahubwo ngo bemeye kuramba ku mana yabo ibyo bakoraga byose babaga bibaza ese turashimwa n'Imana turashimwa n'abantu icyo ngicyo nicyo cyagiye kibashoboza cyane kunyura muri biriya bigeragezo byose babaga bagiye guhura nabyo kandi bakabasha kubitsinda urakoze cyane unyibukije amagambo meza ari muri iki gitabo ubutumwa ku basore ku rupapuro rwaho rwa 371 ingingo ya nyuma aho bavuga ngo umwanya wo guhamya Yesu niba uri umukristo nyakuri uzahora ushaka igihe cyo guhamya umwami wawe niba umwami wawe rimbata ya Kristo uzahora ushaka kumuhamya kandi niba uri nimbata y'irari ryawe uzahora ushaka kuyihamya ntago mbitindaho cyane ahubwo ndabasomera amagambo ku ntero ya kabiri ngo uzararikirwa kujya ahantu hari ibirori byo kwishimisha bityo icyo gihe kizaba ari igihe n'amahirwe ubonye byo guhamya umwami wawe bityo rero niba uri indahemuka kuri Kristo ntabwo uzagerageza gushaka inzitwazo zo kutitabira kujya ahantu ntarajya kure inshuti zawe ufite runaka zishobora kugutumira ngo mujye kubyina mu kabyiniro cyangwa mujye mu bindi birori bidahesha Imana icyubahiro ese ibyo birori ubijyamo ese iyo ubigiyemo uburi guhamya nde umwami wawe ninde uri guhamya muri ako kanya kandi ndabaha urugero rwihuse niba ngutumiye uyu munsi nkakubwira ngo uze kuza tujyane mu kabyiniro ukampa impamvu ntumbwire ahantu uhagaze ukampa impamvu ukambwira uti ngiye mu rugo mfite imirimo yo gukora ubutaha ninshaka kujyayo nzongera ngutumire kuko utigeze umbwira ko ari ahantu utajya nzakomeza ngutumire n'undi munsi n'ikindi gihe ariko iyo umuntu abikubwiye bwa mbere ukahita umwereka aho imipaka yawe igarukira ukamubwira ati hari ahantu sinahajya kubw'ibyo nizera handitswe ngo iki n'iki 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 ibyo ngibyo bigufasha kugira ngo n'inshuti zawe zimenye imipaka aho bagarukira mu gihe bari kugusaba kubakorera imirimo runaka cyangwa kubafasha cyangwa kujyana n'abahantu runaka
Sonia urakoze kuri iyo ngingo yo guhamya no kudatanga inzitwazo zidafatika biragendana nuko igihe cyose turarikiwe kujya ahantu tubona dushobora gukururwa n'ibigeragezo mu buryo bworoshye tuba twishyiriye umwanzi ndetse bibiri twerurira neza ko igihe bimeze bityo nta bufasha bw'Imana tuba tugitegereje mu gutsinda ibyo bigeragezo urugero natanga ni umuntu bita Samson nkuko tubisanga mu gitabo cy'abacamanza igice cyaho cya 16 tuhasanga Samson agushwa n'abagore. Samson yari tuzikwari wa mu bwoko bw'Abisiraheli ariko ararenga ajya mu Bafilisitiya batari bafatanije kwizera ahubwo bo babarirwaga mu bwoko bw'abanyamahanga. Agezeyo rero yaje kugushwa n'abagore imbaraga ze yarafite arazibura ndetse tuzi nuko iherezo rye ryaje kuba ribi cyane. Ku murongo rero wa 20 niho Bibiliya igiye kutubwira ikintu cy'ukuri cyane baravuga ngo maze aramubwira ati wapfa Samson abafilisitiya baragusumiriye arakanguka yibwira ko yisohokera nk'ubundi akikunkumura ariko yari atazi ku Uwiteka yamuretse Samson yari atazi ku Uwiteka yamuretse igihe cyose rero twijyanye mu bigeragezo ntitukazajye twirwa dutakira Imana rwose kuko iba yagerageje kuduha amahirwe menshi igihe rero twanze kuyumva nta bundi bushobozi nta n'ubundi bufasha bwayo tuba tukizeye ndetse no muri iki gitabo ubutumwa ku basore kuri page yaho ya 69 banditse aho akagingo kavuga ngo ibigeragezo bidakenewe bikwiriye kwirindwa baranditse ngo nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari rusange mu bantu kandi Imana niyo kwizerwa kuko itazabakundira kugeragezwa ibiruta ibyo mushobora ahubwo hamwe n'ikibagerageza izabacira kanzu kugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira kandi natwe dufite uruhare rwacu tugomba gukora mu kwirinda kujyaho hose ibigeragezo bibasha kudukurura icyo dukwiye gukora rero ni iki ntabwo tugomba kwishyira mu nzira y'ibigeragezo bitari ngombwa Imana iravuga iti nuko muve hagati y'ababandi mwitandukanye kandi nimugakore ku kintu cyose gihumanye nange nzabakira kandi nzababera so namwe muzambera abahungu n'abakobwa niba dushyira ibirenge byacu mu nzira y'ibigeragezo n'icyaha kubwo kwifatanya n'ibinezeza by'isi kubwo gukurikira imigenzo y'abisi no kubwo gufatanya inyungu zacu n'abatizera mbese twabasha gute kwitega kw'Imana izaturinda kugwa mu gihe twe twamaze kwemera kujya muri iyo nzira nta bushobozi bw'Imana rwose nta n'ubufasha tuba tukizeye mu gihe cyose twijyanye mu bigeragezo urakoze cyane ntarajya kure waruvuze ku rugero rwa Samson Samson iyo dusomye igitabo cy'abacamanza igice cya 16:16 bavuga igitekerezo cya Samson tubona ko yagiye amanuka kenshi ajya mu Bafilisitiya uwabashije mu gatabo kitwa urugo ruhumura kanditswe na Pastor Zakaria yabashije kutwereka inshuro esheshatu Samson yagiye amanuka ajya mu Bafilisitiya bisobanuye ko Imana iyo wigerageje nawe wishoye mu kigeragezo rimwe ntago ihita ikureka ahubwo ikoreza mwuka wera akaguhana ni wa wundi ugushinja ibyo wakoze kugira ngo ubashe gusaba imbabazi iyo ukomeje rero ni ugutuka mwuka wera nicyo cyaha kitababarirwa tuzi kandi iyo umututse akuvanwaho yakuvanwaho ni cya gihe usanga nta kibazo wumva ufite mu gihe ukora ibintu runaka bidahesha Imana icyubahiro muri Yakobo igice cya 4:14 haranditse ngo ahubwo umuntu wese yoshywa iyo akuruwe n'ibyo ararikiye bimushukashuka nuko iryo rari riratwita rikabyara ibyaha ibyaha nabyo bimaze gukura bikabyara urupfu ese nshuti yanjye ni ibiki urarikira uhora wifuza kujyamo ujye wibuka ko utwo tugeso niyo twaba ari dutoya niwe uri gusoma ku nzoga niwe uri gusoma ku itabi cyangwa kuvuga ko ugiye kureba amashusho y'urukozasoni basi na rimwe ukavuga ati ni rimwe gusa ariko wibuke ko iyo ngeso iratwita kandi yitwise ibyari byaha kandi yabyari ibyaha ni handi usanga ugera ku rupfu nshuti yanjye Aline tuzi ko ibigeragezo uretse n'ibigeragezo ibintu byose bigira uruhande rwiza n'uruhande rubi ese uruhande rwiza navuga nk'akamaro k'ibigeragezo ni akahe nk'uko twabibonye mu gisobanuro cyabyo urumva ikintu kiriho gitunganywa kirababaza kenshi ni nayo mpamvu kumvisha umuntu ko ibigeragezo bishobora kuba bigira umumaro bishobora kugorana ariko niko biri ndetse bifite umumaro munini cyane cyane mu mibereho yacu ya Gikristo kuri iki gitabo ubutumwa ku basore n'igitabo tuzakunda gukoresha cyane mu biganiro byacu turaza kubona ku ipaji aho 101 bari hari agasubi banditse ngo akamaro k'ibigeragezo ngo ibigeragezo bibaho mu buzima ni ibikoresha Imana ikoresha kugira ngo
ikure kudatungana no guhumana kose mu mico yacu. Uko ibigeragezo bituramvura, bigakwaza, bikabaza kandi bikanogereza, ni inzira ibabaza. Kandi kunyuzwa muri urwo ruganda birakomeye. Ariko ibuye riva muri urwo ruganda riteguriwe gukwira mu mwanya waryo mu rusengero rwo mu ijuru. Nta gikoresho cy'imbura mumaro umwami wacu akorera bene uwo murimo witondewe. Amabuye ye y'agaciro niyo yonyine atunganywa hakurikijwe urugero rw'ingoro ya cyami. Nkuko tubizi twese turamabuye mazima yubakiye ku ishingiro ari ryo buye rikomeza imfuruka ya Yesu Kristo. Rero ngo kugira ngo iryo buye rigende rishyirwe kuri urwo rusengero kugira ngo rukomeze rwubakirwe. Rugo irigomba kuba ryakorewe ibintu cyanyuze mu bigeragezo muri ubwo buryo bubabaza hirya no hino, rimwe na rimwe ukabura akazi, ukabura imiryango, ukabura inshuti, ibigaragara byose warufite ukabibura, ariko ubutegurirwa kuri buya rizima rigiye kubakwa ku ngoro ya cyane. Urakoze cyane kuri iyo ngingo warutubwiye nziza cyane y'akamaro k'ibigeragezo. Sinakibagirwa kuvuga kuri zahabu. Zahabu wowe waba ariwo nkurikiye n'abarini urayizi. Zahabu ni ryo buye rishobora kuba rihenze tuzi kuri inosi, ariko iryo buye ribanza gucishwa mu muriro kugira ngo ibanze itunganwe ize ifite ka gaciro tuyiziho. Bisobanuye ko natwe duciye mu bigeragezo Imana ibyemera ko tubicamo, kuko ibibizi nk'uko arini namaze kubitubwira ngo ikigeragezo byose tubona ni rusange, kandi ntabwo Imana ishobora kuguha ikigeragezo utabasha gucamo ngo ukineshe. None Ali, hari abantu bitwaza ibigeragezo bakabikoresha nk'urwitwazo rwo kugira ngo bakore ibyaha runaka. Ese iyo ngingo yatubwira iki? Bibiri tubwira neza ndetse twerurira ko ntabwo ikigeragezo gikwiriye kuba urwitwazo rwo gukora icyaha, ahubwo nk'uko tubibonye ni ukugira ngo imico itunganwe. Aho kugira ngo rero tuvemo twacitse intege ndetse rwose twumva ko ibyacu byaturangiranye, ahubwo dukwiye kuhakura imbaraga z'umwuka nk'uko twabonye na Yesu yavuye mu kigeragezo ameze. Kandi ikindi ntakwibagirwa kuvuga mbere yuko mvuga ku ngingo ivuga ko igishuko cyangwa ikigeragezo atari urwitwazo rwo gucumura, navuga ko Sonia iyo utsinze ikigeragezo kimwe kiba giguteguriza kuzatsinda n'ibindi bikurikiraho ndetse bikomeye ubasha guhura nabyo. Aha rero baranditse kuri paji ya 51 mu gitabo cy'ubutumwa ku basore, baranditse ngo abantu bose bavuga ko bubaha Imana bafite inshingano yera yo kurinda umwuka wabo no kugaragaza kwitegeka igihe bashotowe cyane. Inshingano Mose yari yarahawe zari zikomeye cyane. Abantu bake cyane nibo bazigira bageragezwa bikomeye nka we. Uribuka Mose uburyo Abisiraheli batumye ageragezwa mu buryo bukomeye. Ngo nyamara ntibyari byemewe ngo ubibe urwitwazo ku cyaha cye. Urabyibuka kubita igitare kabiri bitewe n'urusaku abantu bari bamushyizeho. Ntabwo kiriya cyari gikwiye gutuma Mose akora ibibuzanyijwe Imana yari yamubujije. Ngo Imana yahaye ubwoko bwayo ibyo bukeneye byose kandi nibwishingikiriza ku mbaraga zayo. Ntabwo buzigera buba igikinisho kibibaho. Ikigeragezo gikomeye kuruta ibindi ntigishobora kuba urwitwazo rwo gukora icyaha, naho cyaba gikomeye mu buhe buryo. Nta rwitwazo nari mufite rwo kukigwamo ngo kigucumuze. Urakoze cyane Aline. Binyibukije amagambo ya nyuma Yesu yavuze ku musaraba, amagambo arindwi Yesu yavuze ya nyuma ari ku musaraba. Yasabye amazi, abasirikare bamuhereza inzoga. Bamuhaye inzoga, acyumva ko ariyo ahita yicira. Bisobanuye ko hari yaraduhaye urugero rw'uko niyo twaba turi mu bigeragezo bingana gute tubona ko ego kuko yari afite inyota kandi yarakeneye ikintu cyo kunywa, ariko kuko yari azi icyo yamenye kandi yari azi ko inzoga atari ikintu cyiza byatumye abicira. Bisobanuye ko natwe niyo twagira mu bigeragezo bigiye bigoranye runaka bikomeye, ntabwo tugomba kubyitwaza kugira ngo dukore icyaha ukavuga uti wenda ngeze ahantu kuko maze iminsi itatu ntarya, mbonye bari guteka ingurube, reka nirire. Kandi tubizi ko ingurube ari imwe mu biryo byanduye, tutabyemerewe. None Aline, tumaze kubona akamaro k'ibigeragezo, tumaze kubona ibyo tujya duhura nawo, ese niyihe mbaraga, niyihe twakura ubushobozi bwo gutsinda ibigeragezo? Urakoze Sonia. Icya mbere cyo tugomba kumenya ko gutsinda ibigeragezo bishoboka, nk'uko twari tumaze kubibona ko ikigeragezo rwose ntabwo gikwiye kuba urwitwazo rwo gucumura. Ahubwo nk'uko tubona mu gitabo cy'Abaheburayi igice cya 2:18, baranditse ngo kuko ubwo yababajwe no kugerageza ubwe, wari umaze kuvuga Yesu uwe cyitegererezo cyacu, ndetse ngo tugomba kugira ikirenge mu cye. Niba yarageragejwe nta kabuza natwe tugomba kugeragezwa. Ahangaha rero ngo kuko ubwo yababajwe no kugerageza ubwe,
abasha no gutabara abageragezwa bose. Twabibonye ko mu gihe turi mu bigeragezo ubushobozi n'ubufasha bw'Imana burahari ku muntu wese utijyanye mu kigeragezo. Hanyuma no kuri page ya 91 muri iki gitabo ubutumwa ku basore nabo hari amagambo y'insinzi banditse bani kuri chapitre cyangwa se igice kivuga ngo insinzi twarayihawe. Ku magambo abanza baranditse ngo dusobanukiwe gake cyane imbaraga twagira turamutse twomatanye n'isoko y'imbaraga zose. Tugwa mu cyaha inshuro nyinshi maze tugatekereza ko ariko bigomba guhora bigenda. Twihambira ku byacu bidatunganye nk'aho ari ibintu byo kwirata. Kristo atubwira ko niba dushaka kunesha tugomba guhora mu maso yacu hakeye. Kristo yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti, kandi binyuze mu mbaraga yaduhaye tubasha kunesha isi, umubiri na Satani. Kubw'ibyo rero ni mucyo twe kuvuga ko ku ntege nke zacu no kuba tutagera ku ntego, ahubwo tuvuga ibya Kristo n'imbaraga ze. Iyo tuvuga imbaraga za Satani, umwanzi arushaho gukaza imbaraga akatugota. Iyo tuvuga iby'imbaraga zishobora byose, umwanzi asubizwa inyuma kandi turushaho kwegera Imana nayo iratwegera. Imana irahari ngo idufashe mu bigeragezo byose twaba tunyuramo, mu bikomeye byose, muri ibyo byose bitugoye. Ubutabazi bwarasezeranwe kandi nk'uko yababajwe, nk'uko yageragejwe, ni nako yiteguye gufasha abo bose bageragezwa kimwe nawe. Amen. Urakoze cyane Aline. Tubashije kwiga ku ngingo. Ndabibutsa ko insanganyamatsiko yacu twizeho uyu munsi ni ukuntu umukristo nyakuri ashobora guhangana no gutsinda ibigeragezo. Nta kintu kiryoha nk'insinzi. Kibaho? Uheruka kwiga vuba ahangaha. Hari ikintu cyagushimisha no kubona amanota meza? Gutsinda biranezeza. Gutsinda biranezeza cyane. Muri uko gutsinda n'ukuntu binezeza, hari isomo ryiza nasomye muri Yakobo igice cya 12, ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo, iryo Imana yasezeranyije abayikunda. Amen. Iri ni isezerano dufite kandi Imana yari duhaye, yuko ibigeragezo byose tunyuramo tubashije kubyitwaramo neza tukabasha kubitsinda, nta kabuza ikamba ry'ubugingo tuzaribona. Amen. Reka twicishe bugufi dusenge. Data mwiza, Mana dukunda, turagushimira, turaguhimbaje izina ryawe ry'icyubahiro. Turagusabye Mana nziza ngo turinde ibitwoshya, ahubwo udukize umubi. Turakwinginze ngo ibigeragezo tugenda tunyuramo aba ari utubera isoko y'imbaraga, kugira ngo tuzajye tubasha kubitsinda. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Amen.